Iyi nzira aba baturage banyuramo bahetswe n'abaturage bagenzi babo ku mugongo ni umuhanda uhuza umurenge wa Gatsata na Gisoza hazwi nka Karuruma mu karere ka Gasabo. Ni hafi igishanga cya Kabuya hakunze kureka amazi menshi y'imvura yaguye kandi ahamara igihe ku buryo bigoye kumunyamakuru yahambuka. Abakoresha amapikipiki nabo kuhaca biba ari ikibazo kuko amazi ararenga kuzura. Umunyamakuru wa Flash wageze muri aka gace yiboneye n'amaso y'abaturage babisikana n'amamodoka muri aya mazi ariko bo bahetswe ku mugongo. Umuntu umwe kugira ngo yambutswe ahetswe ku mugongo n'umwe mu basore bita ba Marine asabwa kwishyura amafaranga ari hagati ya 200 na 500 bitewe n'ibirufite. Aba bavugishije itangazamakuru rya Flash bari mu bambukaga bahetswe mu mugongo birabahenda ngo kuko aya mafaranga ari menshi kandi ngo bafite impungenge ko byanashyira ubuzima bwabo mu kaga. Buri mu gitondo nambuka kino kiraro njya mu kazi bitewe n'ibicuruzwa ngemura ahantu. None twagize amahirwe makeya imvura yaguye ikiraro cyuzuye kwambuka birimo biratugora cyane abatwambutsa bakatwambutsa batuhaye amafaranga rimwe na rimwe hakaba hanabera n'impanuka tukabasha kugira ubwoba kuko twagwamo tukambuka dutanze amafaranga. Ugenda bakwambutsa no kugira ngo ugaruke bishyura nkangaye? Bishyura 400. Mbo n'ukuri birarenze n'ikibazo. Harimo ikibazo nk'uyu munsi numvise ko mu gitondo bishyuraga 400. 400 rero ku muturage wa hano ikibazo niba kizamara nk'amezi 2-3. Mbona ikibazo kirekire. Nubwo kuri ubu nta yandi mahitamo aba baturage bagaragaza nabo bavuga ko batishimiye ko bambuka bahetswe mu mugongo, barasaba ubuyobozi ko bakorerwa umuhanda kuko ari byo byarengera ubuzima bwabo. Bambangamiye cyane mu bucuruzi bwanjye nk'iyo ntanze ayo 400 avuye mu gishoro yari kumbyariramo inyungu birambangamira cyane. Mudukorere ubuvugizi rero barebe ukuntu badukorera ikiraro tujye tubasha kwambuka. Murakoze. Leta yashyiramo imbaraga uyu muhanda ugakorwa vuba kuko urabangamye. Urabona ko wakira abaturage benshi, mbese ni benshi. Ahantu hashobora kunyura nk'abantu batari munsi y'2000 ku munsi. Iki kibazo cyo guheka abantu muri aya mazi birasa naho nta muntu bidahangayikishije. Ubwo umunyamakuru wa Flash yageraga ahangaha yasanze inzego z'umutekano zikorera muri ibi bice zigira inama abaturage kudahekwa mu mugongo bambuka ahangaha kuko bishyira ubuzima bwabo mu kaga. Iki kibazo kirasa naho kitabonwa kimwe n'aba bagabo bakorera amafaranga ahangaha bambutsa abaturage. Aba bo babwitangazamakuru rya Flash ko bifuza ko Leta yabaha uburenganzira busesuye bakajya baheka abantu igihe imvura yaguye bakabambutsa kuko ariho bakura amaramuko. Nahinde kwambutsa abantu sibyo bajya mu kazi abaraye hano hakuniye batinye gutaha tukabambutsa tukabageza. Tuzi koga nta muntu waducika buriya. Iyo guhe iyo umuhetse uba witeguye ko muramutse amazi abarushije imbaraga akabatwara wewe wamukura mukamwambutsa ntago yatuma agenda. Niyo mpamvu mbabwira ni abantu bareke bajye mu kazi nta kibazo cyahavuka kuko ntago ari ubwa mbere. Bareke iyo saha imwe ishire amazi arabagabanyutse kuko ari kugabanyuka ariko abantu bakomeza akazi bakomeze bajye no mu kazi. Twebwe ikintu twasaba kubera ko ntabwo ari twebwe twenyine tubigiriramo inyungu kubera ko n'abagenzi baba bambuka bagiye mu kazi baba bashaka kwambuka bakajya mu kazi ahubwo igihe amazi agihari twumva badufasha tukareka tukambutsa abantu bikadufasha nabo bikabafasha. Oya tureba se ufite amafaranga ku buryo wenda urayaduha? Tureba nyine ese ufite akazi gutya? Ese ubu nkanjye naza nakubwira ngo mpeka nta mafaranga mfite ayo nkubwira ayo mfite hagacamo nk'amezi 5 nk'ubu ngubu uko byabaye ubushize tukarya. Ikintu nasaba ni uko batureka tugakora uyu munsi byibuze wenda amazi akarara kamye. Iki kibazo cy'aba baturage nubwo bwose kimaze igihe kuko ahangaha hasa n'ahasigaye hagati ubwo hakorwaga umuhanda uturuka mu kagari ka Musezero uhura na Karuruma. Umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo Madamu Mwari Pauline ku murongo wa telefone yabwiye itangazamakuru rya Flash ko bagiye kureba icyo bagikoraho. Nanjye mu kanya bampayeho ripoti nari ndayibonye ikiraro cyarengewe ariko ubu turakiganiraho turebe icyo gukora nyine kuko n'ibiza nyine ni ikibazo gikomeye. Abatuye n'abaca muri aka gace bagaragaza ko hashize imyaka hafi 2 bemerewe gukorerwa iki kiraro ariko ngo amaso yaheze mu kirere. Gusa bavuga ko nta muntu uragwa muri iki biti cyuzi ngo ahasiga ubuzima. Agahozo Amiela Flash TV.